Umusirikare wateye Yesu cyangwa se Yezu icumu mu rubavu amazina ye ni Longinus. Akaba yari umusirikare uyobora itsinda ry'abasirikare 100 mu ngabo za Pilato. Akaba yari afite ubunararibonye mu kwica urubozo abo shebuja yabaga yamaze guciraho iteka ryo gupfa. Ariko Longinus yaje kugira ikibazo cy'uburwayi apfa ijisho. Ibi byamuteye ubusembwa butashoboraga gutuma aguma mu ngabo, ariko nanone bitewe n'uko shebuja Pilato yamwemeraga nk'umusirikare ufite uburambe mu kubabaza abantu, yabonaga kumutakaza mu ngabo ze yaba ahombye cyane. Niko kumuhindurira inshingano amuvana mu mutwe yakoragamo, amujyana kuwukora ibikorwa byo ku musozi wa Golgota i Nyabihanga, umusozi wicirwagaho abamaze guhabwa igihano cy'urupfu cyo ku musaraba. Abicirwaga kuri uyu musozi babaga ari abagome bagombaga kwicwa urupfu rw'agashinyaguro, kuko bavugaga ko banzwe n'Imana ndetse n'abantu, isi ikaba itabemera. Niyo mpamvu babambaga ku musaraba ngo batandukanye n'isi n'ijuru. Nk'uko yari yarabimenyereye mu kubabaza abantu kwe, Longinus yategetse ko bavuna amaguru y'abari babambanywe na Yesu ngo bapfe vuba kuko isabato yari yegereje, ariko bajya kugera kuri Yesu basanga yapfuye batamuvunnye amaguru. Ibi wabisanga muri Yohana 19:32. Ibi byarakaje Longinus kuba Yesu atanze batamuvunnye amaguru, n'uburakari bwinshi niko kumutera icumu mu rubavu kugira ngo arebe koko yapfuye. Havamo amazi n'amaraso, ariko ibi byabereye Longinus umugisha kuko amazi avanze n'amaraso byaguye kuri rya jisho ryari rihumye rirahumuka. Iri cumu Longinus yakoresheje ashinyaguza urubavu rwa Kristo ryaje gufatwa nk'icumu ridasanzwe, ndetse abami n'abami benshi barifata nk'ikirango cy'ububasha butangaje bakoreshaga berekana ko ubwami bwabo bukomeye. Ishusho ry'icumu Yesu yatewe uraribona muri iyi video. Ryafashwe kandi nk'intwari ikomeye ku buryo urifite atashoboraga gutsindwa. Kubw'iyo mpamvu buri umwe wese washakaga kuba igihangange ku isi no kubaka ubwami butanyeganyega yarwanaga y'inkundura kugira ngo iryo cumu arifate mu biganza bye. Iri cumu kandi ryagiye rihabwa amazina atandukanye, ariko iryahuriyeho na benshi ndetse ari naryo ryatumaga rimaranirwa rikanizerwamo imbaraga ni icumu ritagatifu. Kuva mu kinyejana cya mbere kugeza mu cya 6, iri cumu ryari mu biganza by'ubwami bw'abami bw'Abaroma, ribitswe muri bazilika yitiriwe Mutagatifu Petero. Umwami w'abami w'Abaroma yakoresheje iri cumu nk'ikimenyetso cyo gukomera mu bwami bwe, ndetse akavuga ko igihe cyose arifite ntawashobora kumurwanya ngo amutsinde, kandi ni nako ryasimburanaga mu biganza by'abami b'Abaromani uko ingoma zasimburanaga. Ahagana mu mwaka w'1350, umwami w'abami w'Abadage witwaga Charlemagne yarwaniye gupfa no gukira ngo iri cumu arishyikire. Amaze kurifata yarikoresheje mu ntambara, aho ingabo ze zizeraga ko iyo yarizamuraga batsindaga urugamba, yarimanura bagatsindwa. Uko niko ubwami bw'Abadage bwakomeje gufata iri cumu ritagatifu nk'intwari ikomeye yabafashije kuba igihangange ku isi. Mu mwaka w'1806, ubwo ubwami butagatifu bw'Abaromani bwasenyukaga burundu, iri cumu ryatwawe mu nzu ndangamurage ya Hofburg mu mujyi wa Vienne muri Autriche. Nyuma mu mwaka w'1908, Hitler yamenye iby'iri cumu. Uko yakuraga afite inyota y'ubutegetsi no kuba umwami w'abami b'Abadage kandi akabyutsa ubwami bw'Abadage mu Burayi, yumvaga icyamufasha kugera ku nzozi ze nta kindi uretse gushyikira icumu ritagatifu. Nuko ahasigaye ku itariki 12 z'ukwa gatatu 1938, ingabo za Hitler zigaruriye igihugu cya Autriche, ariko aziha amabwiriza yo kurwanira gushira ariko bagashyikira icumu ritagatifu, kandi ababwira ko ntawemerewe kurikozaho ibiganza mbere y'uko arikoraho. Bidatinze ku itariki 15 z'ukwa gatatu 1938, Hitler yakandagiye umujyi wa Vienne muri Autriche kandi ashyira mu biganza by'icumu ritagatifu ryatewe mu rubavu rwa Yesu na Longinus. Ubundi aritwara mu majyepfo y'Ubudage mu mujyi wa Nuremberg, aho ryari ryarashyizwe na Charlemagne mbere y'uko rijyanwa i Vienne. Umujenerali w'umunyamerika witwa George Patton we yise iri cumu ngo abirinze ubukristo ku isi. Yagize inyota yo gufatira icumu mu biganza bye, kandi yumvaga kurigira akanaritwara mu gihugu cye cya Amerika ari ubutwari no kuzana intsinzi n'ubuhangange ku gihugu cye. Ibi byatumye ubwo yarwanaga mu ntambara ya kabiri y'isi, Patton yarwanye inkundura kandi ashyiraho itsinda ryihariye ry'abasirikare, abaha n'ibikoresho bikomeye kugira ngo byanga byakunda bashyikirire icumu. Nyuma y'intambara y'imyaka 5, mu mwaka w'1945, ubwami bwa Hitler bwarasenyutse ndetse ingabo za General Patton zishyikira icumu ritagatifu zirikuye mu buvumo ryari ryarashyizwemo n'ingabo za Hitler mu mujyi wa Nuremberg. Nyuma y'impaka ndende, mu mwaka w'1951, icumu ritagatifu ryasubijwe mu ngoro ndangamuco ya Hofburg mu mujyi wa Vienne muri Autriche, aho Hitler yararikuye akaba ari naho riri magingo aya, kandi rikaba ririnzwe mu buryo bukomeye. Amateka y'icumu ryatewe Yesu mu rubavu agaragaza ko mu bami babayeho bagakora amateka yanyeganyeje isi.
Yesu ari we mwami w'abami, kuko abo isi yita abami b'abami nabo bemeje kandi bagaragaza ko hejuru yabo hari ubasumba, kandi ko kumwiringira ari byo bitanga icyubahiro, ubutware no kuramba. Nubwo yabambwe nk'umugome, ariko ibyakoreshejwe byose bamuhamba byahindutse ibirango by'ububasha bidasanzwe kandi bitangaje, kuko yari umwami w'abami. Nizera yuko wowe urebye iyi video ukayirangiza ugize ubumenyi wunguka. Icyo nkusaba ni ugukanda subscribe kuri channel yacu, ubundi tujye tubana mu biganiro by'ubutaha byiza kandi byigisha. Ciao ciao.